Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi ya 5, umurongo wa 13. Haravuga ngo: "Kuko uzaha umukiranutsi umugisha, Uwiteka azamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo." Amen. Kuko uzaha umukiranutsi umugisha, Uwiteka azamugotesha urukundo nk'ingabo. Amen. Mana, turagushimiye ko ari wowe utanga umugisha. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Kandi umugisha, icyo nkundira wowe, umugisha utanga ntiwongeraho umubabaro. Haleluya, haleluya. Uyu mwanya turagushimira, uduhaye ubuntu bwo kubaho, uduhaye umugisha w'umunsi, uduhaye umugisha w'ubuzima, amagara mazima. Ntacyo tugushinja Mana, turagushimiye. Utwemereye tukongera tukareba, twemereye tukongera tugahagarara bigakunda, twemereye ingingo z'imibiri yacu bigakunda, mu mwuka bigakunda. Ugize neza Mwami, shimwa. Atari wowe tuba twaribagiranye, atari wowe ntituba twabyutse. Yesu, udategetse ngo umwuka usubire muri twe twongere tubeho, byarangira. Ariko kuko wategetse byemeye, kuko hari icyo wavuze kuri twe byemeye, uvuze ngo tubeho, twabayeho, turiho, turabigushimiye Mwami. Uyu munsi uganze, uyu munsi utegeke. Turagusaba umugisha Mwami, muri uku kwezi ko gusaba turagusaba umugisha. Uduhe umugisha, uduhe umugisha, uhe umugisha imirimo y'amaboko yacu Mwami. Turagusaba umugisha w'amagara mazima, turagusaba umugisha mu rugendo rw'agakiza, umugisha wo kubona abantu bazima, umugisha, umugisha wawe wamatane natwe, umugisha wawe wamatane n'ingingo zacu n'ibirenge byacu aho tugeze, umugisha wawe Mwami. Ndagusaba umugisha uyu munsi. Turasenze ngo turambure ikiganza cyawe cy'umugisha, turasenze ngo uduhundagazeho umugisha wawe mu izina rya Yesu, kandi biza kutunyaga bitsindwe, ibyo duhaye tubifate, tubibemo, tubinezererwemo Mwami. Haleluya, haleluya. Iminsi yacu yo kubaho ihabwa umugisha, amazina yacu ahabwa umugisha. Turabigusabye Mwami, kuko uzaha umukiranutsi umugisha. Uduha umugisha uyu munsi, uduha umugisha imibereho yacu, ushyiremo umugisha imigenzereze yacu, ushyiremo umugisha amaboko yacu, yakuremo inyatsi, ahubwo abe amaboko y'amanyamugisha harimo umugisha wawe. Icyo dukozeho cyose kitubyarira umugisha. Haleluya. Udukureho ibihombo, uduhe umugisha. Udukureho gutsindwa, uduhe umugisha wo gutsinda. Udukureho kunanizwa, uduhe umugisha wo gukomeza. Haleluya. Udukureho kwizengurukaho, uduhe umugisha wo gukomeza kujya ku rundi rwego mu izina rya Yesu. Kandi umugisha utanga ntiwongeraho umubabaro. Uwiteka aza uzamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo. Haleluya. Uyu munsi tugotesha urukundo rwawe Mwami, amazina yacu yagotesha urukundo rwawe, igikundiro cyawe, urukundo rwawe nk'ingabo idukingira. Turwanirire kubw'urukundo rwawe, urukundo rwawe rutuvugire, urukundo rwawe rudushorere, urukundo rwawe rujya imbere yacu, urukundo rwawe rube icyapa kitwanditseho ko twebwe turi abakundwa, ngo yemwe bakundwa, ngo bakundwa muri Kristo Yesu, twebwe turi abakundwa b'Imana. Haleluya. Iki gitondo Mwami, urukundo rwawe turwumve, urukundo rwawe turwisegure, urukundo rwawe turubyukiyemo, urukundo rwawe Mwami urutugoteshe. Uko imisozi igose i Yerusalemu, uko Uwiteka agota abantu be. Uko imisozi igose i Yerusalemu, Uwiteka utugoteshe urukundo rwawe, urutugoteshe nk'ingabo. Urukundo rwawe rujye ruba ingabo irwana, rujye ruba ingabo idukingira, rujye ruba ingabo idukingira. Aha ibiduhagurukiye bijye bisanga urukundo rwawe rwitambitse, turutambitse mu byacu, mu madosiye yacu. Urukundo rwawe, igikundiro cyawe, igikundiro cyawe cy'urukundo rwawe ruturiho, ntawadusubiza inyuma. Urukundo rwawe nirutubaho turanesha, urukundo rwawe nitubaho Mwami Yesu turahabwa ibyo twifuza, turagira aho tugomba kugera, turatambutswa mu izina rya Yesu. Nta mananiza ari bwongere kubera ko urukundo rwawe ruzaba rwarwijemo ngo ruturwanirire mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, ndagushimiye kubw'uyu munsi. Uganza utegeke, byose birakumvira. Ngo kuko uzaha umukiranutsi umugisha. Twakiriye uyu mugisha uyu munsi, turawakiriye nonaha, turawakiriye uwo Mwami. Umugisha wateganije kuduha turawakiriye, uwo mugisha wawe turawakiriye. Haleluya! Mu isi y'ibifatika twakiriye umugisha wawe watugeneye, waduhaye. Mu isi y'umwuka twakiriye umugisha wawe. Mu rugendo rwacu rw'agakiza twakiriyemo umugisha wawe. Asante Papa. Haleluya, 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 haleluya! Ngo uzamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo. Utugote Mwami, utugote Mwami, utugote Mwami, utugote ku manywa na nijoro, utugote. Haleluya! Izina ryawe ni ryiza. Urakoze Yesu, ndagushimiye Mwami wanjye, ndagushimiye Gitare cyanjye. Izina ryawe niryubahwe none n'iteka ryose. Amen, amen. Haleluya, Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Haleluya, amen. Kuko idukunda, amen. Kuko idukunda, amen. Kuko idukunda, amen. Oh, haleluya, amen. Ye, niba ari ubwa mbere, wibuke ukore subscribe, kandi ndabibutsa mwese gukora share muri iyi communauté ya gusenga mu gitondo. Wibuke ukore share, ugire abantu ubyukije basenge, gira abantu ubyukije nabo babashe guhamagara Imana. Umunsi wacu tujye tuwuha Imana, twe kurutwa n'inyoni. Tubyuke kare, duhimbaze Imana, turirimbire Imana. Njyewe mba nsenze gatoya, ariko wumva unashatse gukomeza gusenga wicaye, zinduka usenge rwose. Hagati ya saa 9, saa 10, iyo saha wayifata ugasenga, cyangwa se saa 10, saa 11, ariko ukabyuka ugasenga, ugashyira Imana hejuru. Ntako bisa, ni amasengesho meza. Yesu arabakunda. Shalom.